Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za televiziyo Rwanda n'umwanya w'amakuru agiye kwibanda ku nyungu z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yavuze ko Afrika ifite intego yo gukomeza kugira uruhare mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe n'ubwo hakiri ubushobozi buke mu bijyanye n'ishoramari ku mishinga irengera ibidukikije. Rwanda ruzinjiza miliyoni zirenga 560 z'amadolari ya Amerika aturutse mu bukerarugendo muri uyu mwaka wa 2024. Ibi ni bimwe mu byagaragajwe muri raporo nshya ya Banki y'Isi yashyizwe ahagaragara kuri uyu wa gatatu. Igicumbi hari umuturage ufite ubumuga witwa niwe Nshuti Damien wo mu murenge wa Mutete ushimwa n'abaturanyi be kubwo kubakorera ibirometero 4 by'umuhanda wenyine ntawamufashije nta n'igihembo ategereje. Ikaze mu makuru ku byo burambuye muri kumwe nanjye Aime Beauté Mushashi mfatanije na Fidèle Elisabe Imbuto. Perezida Paul Kagame yavuze ko Afrika ifite intego yo gukomeza kugira uruhare mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe n'ubwo hakiri ubushobozi buke mu bijyanye n'ishoramari ku mishinga irengera ibidukikije. Ni inkuru yateguwe na Adam Zikwizera. Ibi umukuru w'igihugu yabigarutse i Baku muri Azerbaijan ahakomereje imirimo y'inama ya 29 y'umuryango w'abibumbye yiga ku kubungabunga ibidukikije izwi nka COP29. Gupima umusanzu wa Afurika mu kurengera ibidukikije ni imwe mu ngingo yagarutsweho mu nama yari iyobowe na Perezida wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso n'umuyobozi w'Abanyafurika Itsura Amajyambere Dr Akinwumi Adesin. Muri iyi nama Perezida Kagame yagaragaje ko imwe mu ntego umugabane wa Afurika userukanye mu nama ya COP29 ari ugukomeza kugira uruhare mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe n'ubwo ikibazo cyo kubura ubushobozi bujyanye n'amafaranga yo gushora mu mishinga yo kurengera ibidukikije bikiri imbogamizi ikomeye. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko umugabane wa Afurika mu bigaragara ugira uruhare ruto mu kugira ibyuka bihumanya ikirere bityo ko hakenewe inkunga yo kubungabunga ko ibyo biti byagabanuka n'uruhare mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Usibye inama kandi Perezida Kagame yahuye na mugenzi we Ilham Aliyev wa Azerbaijan ndetse banagirana ibiganiro byibanze ku guteza imbere urwego rw'ishoramari n'ubucuruzi muri rusange. Adam Skwizera, Televiziyo Rwanda. Rwanda ruzinjiza miliyoni zirenga 660 z'amadolari ya Amerika turutse mu bukerarugendo muri uyu mwaka wa 2024. Ibi ni bimwe mu byagaragajwe muri raporo nshya ya Banki y'Isi yashyizwe ahagaragara kuri uyu wa gatatu. Ni inkuru yateguwe na Placide Ngirinshuti afatanije na Eugene Ndayisaba. Iyi raporo izwi nka CEM igaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kuzamuka neza nyuma y'icyorezo cya COVID-19 cyari cyarahungabanyije ubukungu bw'isi ku buryo bukomeye mu myaka ine ishize. Dr Victoria Kwankwa, umuyobozi wungirije uhagarariye Banki y'Isi mu karere k'Iburasirazuba n'Amajyepfo bya Afurika, avuga ko Banki y'Isi izakomeza gutera inkunga guverinoma y'u Rwanda kugira ngo ikomeze izamure ubukungu bwarwo. Turacyafite ubushake bwo gufasha u Rwanda muri uru rugendo rushimishije mu guteza imbere ubukungu mu buryo burambye kuri bose kandi butanga n'icyizere. Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente avuga ko ibyagaragajwe muri raporo bizafasha u Rwanda gukomeza gufata ingamba zihamye mu kuzamura ubukungu bw'igihugu mu buryo burambye. Iyi raporo izagira uruhare rukomeye mu kudufasha gushyira mu bikorwa ingamba zacu mu bihe biri imbere nk'uko biteguye muri gahunda ya guverinoma yo kwihutisha iterambere NST2. Iby'ibanze byaragaragajwe muri raporo byamaze kwakirwa kandi bizadufasha. Iyi raporo yerekanye ko urwego rw'ubukerarugendo ari rumwe mu zikomeje kuzamuka neza ndetse muri uyu mwaka butegerejweho kuzinjiza arenga miliyoni 660 z'amadolari ya Amerika avuye kuri miliyoni 131 yinjiye mu 2020. Muri uyu mwaka wa 2024 kandi Banki y'Isi iteganya ko amadovize azaturuka mu gusura ingagi agera kuri miliyoni 200 z'amadolari ya Amerika. Ibikorwa by'imyidagaduro bizinjiza miliyoni 110 mu gihe inama mpuzamahanga zizinjiza arenga miliyoni 90 z'amadolari ya Amerika. Miliyoni zirenga 86 z'amadolari azinjira aturutse mu bashyitsi bazasura inshuti n'abavandimwe ndetse arenga miliyoni 46 z'amadolari yinjire aturutse mu bandi bashyitsi batandukanye bazasura u Rwanda muri gahunda zabo zitandukanye. Ubucuruzi bushingiye ku bukerarugendo nabwo butegerejweho kuzinjiza miliyoni 638 z'amadolari ya Amerika. Placide Nyenshuti, i Kigali.
Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yakiriye umuyobozi nshingwabikorwa wa Banki y'Isi ushinzwe ibihugu 22 birimo n'u Rwanda, Dr. Zarawu Wendeline, ndetse anakira uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku burezi bw'umwana UNICEF mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba n'Amajyepfo Etreva Kadiri. Ni inkuru yateguwe na Kwizera Bosco afatanije na Eugene Ndayisaba. Akimara kwakirwa na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente, umuyobozi nshingwabikorwa wa Banki y'Isi ushinzwe ibihugu 22 birimo n'u Rwanda, Dr. Zarawu Kibwe avuga ko u Rwanda ari intangarugero mu bihugu bikoresha neza inkunga bihabwa, ndetse Banki y'Isi ngo irateganya gushyira imbaraga mu buhinzi kuko butanga akazi kuri benshi. I'm very impressed with the project that we are funding. Nshimishijwe n'imishinga turimo gutera inkunga mu Rwanda, kuko u Rwanda ni indashyikirwa mu gushyira mu bikorwa imishinga igaragaza umusaruro. U Rwanda rwitwara neza kandi ni urugero ku bindi bihugu. Hari imishinga myinshi turimo gutegurana irimo n'iy'ubuhinzi twashoramo imari, kuko ni urwego ruhanga imirimo kuri benshi kandi batuye no mu byaro. Minisitiri w'imari n'igenamigambi Yusuf Murango avuga ko barimo kurebera hamwe imishinga iha benshi akazi. Ubu ngubu imyaka 5 y'imbere birasaba ko cyane cyane tuyibanda ku mirimo, cyane cyane imirimo y'urubyiruko y'abagore, ariko atari imirimo gusa, ari imirimo myiza itanga umusaruro, izafasha abantu benshi kwiteza imbere. Rero kugira ngo ibyo bikorwe twakoze inyigo dufatanyije na World Bank, uyu munsi tukaba twayishyize ahagaragara tuyiganira n'abandi bafatanyabikorwa. Nyuma yaho kandi uhagaye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba n'Amajyepfo Etreva Kadiri, nawe yakiriwe na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Yatangaje ko UNICEF yishimira uburyo umwana mu Rwanda ahabwa uburenganzira, ndetse ngo UNICEF izakomeza gushyigikira u Rwanda mu cyerekezo rufite. So we continue to stay attached in supporting the agenda, and as I said, mu mishinga iri imbere turateganya gukomeza gufasha igihugu mu cyerekezo gifite gikubiye muri gahunda ya kabiri yo kwihutisha iterambere Leta y'u Rwanda yiyemeje, ndetse UNICEF izakora ibiyireba mu gushyigikira ubushobozi igihugu gifite, ariko tuzamura ubushobozi bw'igihugu mu bihe bizaza. Uyu muyobozi akaba ahagarariye UNICEF mu bihugu 19 bigize akarere ka Afurika y'Iburasirazuba n'Amajyepfo u Rwanda rubarizwamo. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Abantu 5 baraye baguye mu bushyamirane bwabaye hagati y'umusirikare mu ngabo z'u Rwanda n'umucuruzi witwa Jean D'Amour usanzwe acuruza akabari mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Karambi mu kagari ka Rushyarara. Umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda RDF Brigadier General Ronald Rwivanga ku murongo wa telefone yavuze ko RDF yihanganishije imiryango yabuze ababo, anizeza abatuye umurenge wa Karambi umutekano. Mu ijoro ryakeye umusirikare wa RDF witwa Sergeant Minani ukekwa abantu 5 akabica mu kabari ko mu kagari ka Rusharara umurenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke yatawe muri yombi, kandi RDF yiri bukurikirane ifata ingamba zikwiye zo kumukurikirana mu nzira z'amategeko. Akajya mu nkiko za gisirikare akanabazwa n'ibyo yakoze, nk'uko investigation zose zikorwa. Birasaba ko tujya mu mizi y'ikibazo tukamenya icyabimuteye. RDF yihanganishije imiryango n'inshuti babuze ababo muri ibi bihe by'agahinda. Icya kabiri ni uko tubizeza ko umutekano ari wose, kandi turi gukomeza gukurikirana ibibera mu Rwanda hose, ku buryo twabizeza ko umutekano wuzuye badakwiye kugira ibibazo. Abatuye mu karere ka Nyamasheke baravuga ko nta gitotsi cyari gisanzwe mu mubano wabo n'ingabo z'u Rwanda, kuko basanzwe bakorana mu buzima busanzwe. Ni nyuma y'uko umwe mu ngabo z'u Rwanda arashe abaturage 6, 5 muri bo bakitaba Imana nyuma y'amakimbirane yagiranye n'umucuruzi w'akabari mu murenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke. Pascal Nshimiyimana arakomeza n'inkuru irambuye. Abatuye mu karere ka Nyamasheke by'umwihariko mu murenge wa Karambi bahamya ko nta mubano mu busanzwe hagati y'ingabo z'u Rwanda n'abaturage,
kuko banafatanya mu bikorwa by'umutekano n'iby'iterambere ryabo. Ingabo n'abaturage dufatanya mu bikorwa byinshi byo kwicungira umutekano muri Mani Sécurité, mu bikorwa bya Army Week, mu butabazi bw'ibanze. Mbese nakubwiye ko yongeranye wanjye numva nta kibazo icyaba, ndavuga ati ingabo z'u Rwanda zirahari, ntacyo twaba ntabwo twahungabana kandi abaducungira umutekano bahari. Mu miganda tuba turi kumwe gucunga umutekano w'ibicuruzwa byacu, tuba dufatanyije kwa kenshi dukinga bari aha ku isantere bamenye umutekano, tukamenya ngo dutashye n'abasirikare bahari. Cyokora mu ijoro rishyira ku wa 13 z'uku kwezi kwa 11, amakimbirane bivugwa ko yavutse hagati y'umwe mu bashinzwe umutekano n'umucuruzi niyo yabaye nyirabayazana yo bwumvikana ubuke bw'aba bombi, aribyo byanavuyemo urupfu rw'abantu batanu baraho. Baterana amagambo baranatongana ngo agerwa mukuri ingofero mu mutwe, bapfa amafaranga yanywere atamwishyuye, ariko agera igihe aza kuyamwishyura bagomeza kumukurikirana, agize umujinya ajya mu kigo cyabo azana imbunda aje kumurasa asanga ntawurimo arasa bari bahari. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse yashimangiye ko icyari igikorwa cy'umuntu ku giti cye, ko ibyabaye bidakwiye kwitirirwa ingabo z'u Rwanda. Twaganiriye kandi nta kibazo cyo bafitanye n'urwego urunoro, ni kiriya ni cyabaye, wabikoze yanafashwe, ni umuntu ku giti cye, kandi abaturage n'ubu turi kumwe, ni umuco wa Kinyarwanda, twakomeje kubana nabo kandi turakomeza kubana nabo muri ibi bihe bikomeye n'imiryango, ndetse no mu kanya twari kumwe nayo turimo turanategura uburyo twazaherekeza abajya kwigendera mu buryo bukwiriye. Uyu muyobozi kandi yijeje ubufasha iyi miryango yabuze ababo, by'umwihariko mu kubashyingura ndetse no guhabwa ubutabera. Turitegura rero kubaherekeza ejo kandi tukabaherekeza mu buryo bukwiye. Abitabye Imana barashyingurwa kuri uyu wa kane. Pasco Nshimiyimana, mu karere ka Nyamasheke. Abahagarariye imiryango ya sosiyete sivile barasaba ko itegeko rigenga ubutaka ryavugururwa kubera ibibazo bitandukanye byagaragaye mu ishyirwa mu bikorwa ryaryo. Jean Paul Maniraho afatanyije na Calixte Kabiruka barakomeza n'inkuru irambuye. Mu biganiro abadepite bagize komisiyo y'ubutaka, ubuhinzi, ubworozi n'ibidukikije bagiranye n'abahagarariye imiryango ya sosiyete sivile, hagaragajwe impungenge kwishyirwa mu bikorwa ry'iri tegeko, cyane cyane ku ngingo zerekeye uburenganzira bw'abakoresha ubutaka. Muri iri tegeko ntabwo bagaragaza uburyo habaho ihererekanya bubasha ahantu hagiye kugenerwa ibikorwa rusange himwe abaturage. Imitungo yari bubatseho yari ibanditseho. Nimba yari banditseho rero ni ukuvuga ngo arawatswe icyo gihe nibandikwe kuri nuza, mbese transfert, icyo bita transfert de propriété. Sinongere kandi kwakira message ya Rwanda y'irembo ivuga ngo urasabwa kongera kandi kujya gusora. Ariko icyo twebwe dusaba ni uko habaho clarification, ni nacyo tuvuga ahangaha, yuko ikigo cy'ubutaka mu gushyira mu bikorwa iyi ngingo kigomba kwita niba uyu mutungo warabonetse mbere yuko habaho iseswa ry'ishyingirwa ritewe n'urupfu rw'umwe, aho kugira ngo bitwarirwe hamwe, ahubwo ya mitungo wapfakaye yabonye nyuma akayigiraho uburenganzira busesuye bwo kuyikenuza, bigatandukana n'imitungo yari afite mbere na nyakwigendera. Ngiye ngo hakwiye kujyaho n'amabwiriza yihariye ni iki gishingirwaho mu kuba leta yasesa amasezerano umutungo w'ubutaka, kuko nk'uko bivuga koko hari umuturage ushobora kubona kugura ubutaka ariko akaba agitegereje nyuma y'igihe runaka gusaba inguzanyo ngo azubake bwa butaka. Mu gihe rero wa muturage w'umwatsi ubwo butaka mu by'ukuri haba harimo n'akarengane mu gihe atari yabona ubushobozi. Umuyobozi w'agateganyo ushinzwe imicungire y'ubutaka mu kigo cy'igihugu gishinzwe imicungire y'ubutaka Muyombano Sylvain avuga ko bimwe muri ibi bibazo birimo gushakirwa ibisubizo. Hari byinshi biri gukorwa nk'ubu ngubu guhuza Rwanda Reveni n'ikigo cy'ubutaka sisiteme yabo ubungubu biri gukorwa ku buryo ubungubu, noneho igikozwe igihindutse cyose muri sisiteme imwe bitabigaragara muri sisiteme yindi. Ibi nibirangira nibyo bikorwa bizajya gukomeza mu buryo turizera yuko mu ngengo y'imari y'umwaka utaha hari byinshi bizaba byahindutse. Itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda ryavuguruwe mu mwaka wa 2021 hagamijwe gukemura ibibazo bitari byabonewe ibisubizo mu itegeko ryo mu mwaka wa 2013 ryaribanjirije. Jean Paul Maniraho, i Kigali. Mu yandi makuru twabateguriye, Gicumbi hari umuturage ufite ubumuga witwa Niwenshuti Damien wo mu murenge wa Mutete ushimwa n'abaturanyi be kubwo kubakorera ibirometero 4 by'umuhanda wenyine ntawumufashije, nta n'igembo
ategereje naho ubuyobozi bwo bukabasaba kumwigiraho no kwishakamo ibisubizo ni inkuru yateguwe na Theogene Twibanire kandi noneho urabona ko gukora negetse mbago ku muhanda gutekereza gukora umuhanda byaturutse ku mpanuka yakoze ubwo yakoraga akazi ko gutwara abagenzi kuri moto impamvu yatumye nkora accident hari umumotari wanciriyeho asanga mu ruhande rwanjye kubera ko yakimbiraga ahantu habi noneho ansanze mu ruhande rwanjye rwiza mita mvunikiramo ruseke ivi n'amatako akaguru kose karangirika mita mfata umwanzuro mu mutima ugira uti nkimara koroherwa umuhanda ahuri hose habi hanturi nzajya nkukora yararwagira no muri CHVika ariko abari bamuri hafi bavuga ko aho yararyamye yahora gatekereza gusa imihanda nubwo yarari mu bitaro yarahamagaraga ati icyakiraro hahandi bimeze bite ntago cyaba cyarongeye kwangirika yemwe akavuga ati mujye no gukura imbaha naha mwongere mu gikore neza atashi yatangiye gukora uyu muhanda uhuza umurenge wa Kisaro muri Rurindo n'uwa Mutete muri Gicumbi ubu ni umuhanda nyabagendwa unyurwamo n'imodoka mu gihe mbere n'igare byasabaga guhengekereza ubwo rongeye sinarimvize intangajwe nuko nyuze hariya hantu mayiruka kera n'igare tahanyura na moto nayo yahanyura hari asiga hanyura abanyamaguru harimo imikoki kuburyo uguyemo wanavunika agura muhanda ndaguzamutse ngira ngo ni VIP ya uko byose yabikoraga nta gihembo atekereza nta numufashije ndetse rimwe na rimwe yakoreshaga n'amafaranga ye bamwe mu baturage batangiye kumufata nk'ufite ikibazo mu mutwe ndavuga inti ariko nkajyana mu musanga arimo kizana n'abakozi nari kurahembwa kandi namuseke nti ndangamubwira inti subura gukora mura gukora gucya watanga n'amafaranga ukazahembwa hehe wenda inyungu yikura hehe uyu munsi niyo nshuti Damien ni umuturage wubashywe kandi ushimwa n'abaturanyi be uyu ni intwari rwose gute kubera ko nyina akora ibikorwa abaturage bagakoze ariko akaba byikorera wenyine kwa yatubwiye nko kumusabira nk'inkunga muri leta ikagirana nayo ikintu yamufasha mugabo nk'uyu wamushaka nyungu uyu ntacyo atwaye mwabana abyuka ajya gukora imihanda atigize nase kari iterambere karimo karitambere twese ko turi guharanira kujya imbere umugore wanjye yamaze kwiyakira kuko abona ko ari iterambere ry'agace mu buryo bw'uko nahise mvuga nti nta muhanda ujya kwa muganga ugomba gusa nabi nk'uko wasaga nta muhanda ujya ku biro by'ishuri ugomba gusa nabi nta muhanda ujya kwa padiri aho hose nahakikije uwo muhanda ariko uyu munsi none rwose birashimishije ubuyobozi buvuga ko ibyo akora bubizi ndetse buranamushima uyu Damien yamaze gukora ibirometero 4 byo muri Gicumbi na 3 byo muri Rurindo ni umugabo ufite imyaka 40 y'amavuko arubatse afite umugore umwe n'abana 4 nubwo tutabashije kubabona ngo batubwire imba mutima zabo ku mubyeyi wabo Theogene Twibanire Igicumbi aya namakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira abahanga n'inzobere mu burezi bw'umwana bemeza ku ireme ry'uburezi rikwiye gutangira igihe umwana akiri muto ibi nibyo impuguke za Minisiteri y'uburezi hamwe n'ishami ry'umuryango w'imbyeri ryita ku bana UNICEF bari kwigira hamwe ngo uburezi bw'umwana w'umunyafurika bugere ku rundi rwego cyane kongerera ubushobozi umwarimu aradukunda Kayiranga Gloria afatanije na Kanyamanza Inosa barakomeza Ingamba zafashwe na guverinoma y'u Rwanda zivuga ko uburezi bufite ireme butangira mu mashuri y'incuye. Abarezi bo mu nzego zitandukanye biteze ko nyuma y'iyi nama hagiye gukemuka bimwe mu bibazo bituma abakiri bato bahabwa uburezi budafite ireme. Amashuri dufite abarimo abana benshi nayo wenda n'indi mbogamizi usanga bigorana kandi umwana mu buryo abana biga abashaka harushobora kumva neza ikintu kuko yakirebye akanagikoraho wenda keneye nawe ko aho kugira ngo umusomere muhereze icyo gitabo nawe ishusho ayirebe inama ningira kamaro cyane kubera yuko na mahirwe yuko ibihugu byinshi cyane biba byahuriye ahangaha hakabamo gusharing experiences y'uburyo ubwo buryo bakoramo ibintu wabo natwe tukababwira uko tubigenza mbese na mahirwe yo kwigiranaho rero hari byinshi cyane twize hari contacts twabonye bijyanye n'ibyo bakora dusharing materials cyangwa se imfashanyigisho bakoresha kimwe nkuko nizacu nazo ziba zihari hano bakazibona rero icyo navuga gikomeye cyane nuko ubwenge ni ubuhahwa so muri make tuba twahashye
twaje hano kwiga hari abarimu hari abantu bari mu nzego zitandukanye za leta z'ibihugu bitandukanye tukumva imigabo n'imigambi bafite mu buryo bwo kuzamura ireme ry'uburezi mu bihugu byabo natwe ndetse tukagira n'amahirwe yo kubereka ingamba leta nk'igihugu iba yarafashe umuyobozi wungirije w'ikigomboneza mikurire y'abana Munyemana Gilbert yavuze icyerekezo cy'inama ku burezi bufite ireme rero mu byo twaganiraga no buryo dushobora gushyira guhuza imbaraga kugira ngo umwana akure abona service cyangwa se ubufasha buzatuma akura neza haba mu gihagararo mu bwenge mu mba mutima uko babana abana nabandi ariko nanone no mu rurimi kugira ngo komeze kuvuga neza ibyo ngibyo rero bisaba ko abantu bakorana muri sectors zitandukanye haba abamwigisha Imibare igaragaza ko muri Afrika abana miliyoni 40 bafite imyaka yabugenewe yo kwiga mu mashuri abanza badahabwa uburezi bufite ireme biteganyijwe ko iyi nama izabura urubuga rwo gushyiraho ingamba zirambye mu gukemura ibi bibazo binyujijwe mu guhugura abarezi Aradukunda Gloria Televiziyo Rwanda Abahanga mu buvuzi basaba ababyeyi bafite abana barwaye diabete kutayitiranya n'amarozi kuko ngo bishobora gutuma uburwayi bubakomerana ngo birashoboka ko umwana yarwara diabete akiri mu nda mu gihe cyo kwirema kw'ingingo ni inkuru yateguwe na Jean Paul Turatsinze keka ko bamuroze dushaka no kujyana kumuvuza mu mavuriro gakondo ariko Inosanire ngaje utuye mu kareka gasabo numwe mu babyeyi bafite abana bavukanye indwara ya diabete afite imyaka 3 nibwo bamujyanye kwa muganga basanga afite diabete urumva ntabwo twari tubizi twakekaga ibyo byose amarozi cyangwa nibindi bintu tubona ryaga guzabuye nota akarya nahage akanyaraguza akagira icyaka kandi ukabona ntashyira utubaraso ku mubiri birangije nyine nibwo twamujyanye kwa muganga se yashika nibo bavumbuye indwara bamupima ubu mwana we ageze imyaka 6 yiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza Niyonzi Masonia nawe wamenye ko arwaye diabete afite imyaka 11 avuga ko yarazi ko indwara ifata abakuze gusa abaganga bampa inama zo kwitaho nkikurikirana kandi nkafata umuti buri gihe ntasibye mvuga ngo hari igitumye nsiba umuti ku bigo by'amashuri abana bigaho bisaba ko ababyeyi babo baba barabimenyesheje ubuyobozi bwabyo kugira ngo bitabweho uyobora ikigo cy'ishuri cya Remera Academy ya kabiri avuga ko ababana iyo bitaweho ubuzima bwabo bukomeza kandi bakiga neza ababana rero sibyo gihe bagize kwize ubundi n'abana nk'abandi nta kibazo bafite n'abana b'abahanga barakurikira kandi baratsinda nta myitwarire mibi bagira ntabwo ubona bihebye mu ishuri Mukamazima Carivera we ni umuforomo ushinzwe gukurikirana urubyiruko n'abana barwaye diabete mu ishyirahamwe nyarwanda ryita ku barwayi ba diabete arasobanura impamvu zishobora gutuma umubyeyi abyara umwana urwaye diabete nk'ubu hari uwo tumaranye amezi make ya rwose watugezeho afite amezi 2 yonyine ubu ngubu bageze amezi 7 rero ni ukuvuga yuko biba byaratangiye akiri mu nda izo ngirangingo zigenda zangirika buhoro buhoro yamara kuvuka bikagaragara yuko nyine isukari iri hejuru izo ngirangingo zitabasha gutanga umusemburo nk'uko bisanzwe ku bandi badafite ibyo bibazo Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kigaragaza ko diabete yo mu bwoko bwa kabiri ariyo yiganje ku kigero cya 95% cy'abayirwaye kandi kanafata n'abakiri bato umukozi muri iki kigo Dr. Habineza Jean Claude avuga ko ibimenyetso byayo biri mu kugira inyota idasanzwe cyane gushaka kwihagarika cyane guta ibiro mu buryo budasanzwe umunaniro ukabije no gusonza cyane buri wese asabwa kumenya uko yakwirinda kandi akihutira kwivuza hari n'ubushakashatsi buri kugenda bwerekana yuko nyine imirire mibi umuntu akiri umwana nayo ishobora kongera ibyago bya diabete niba umwana wenda yari yaragwingiye cyangwa yarafite malnutrition akiri umwana namara gukura narya bisanzwe hari ibyago byinshi yuko azarwara diabete rero kwivuza diabete byasabaga ko umuntu ajya mu bitaro ariko ubu ngubu umuntu ahereye ku kigo nderabuzima bashobora kumuvura diabete kugeza ku bitaro bya kaminuza hose diabete ishobora kuhavurirwa imibare ya RBC yo mu mwaka w'2022 igaragaza ko 2.9% by'abantu bakuru mu Rwanda barwaye diabete ni ukuvuga kuva ku myaka 18 kuzamura icyo gihe kandi 42% by'abarwayi ba diabete ntibari bazi ko bayirwaye
Kuri itariki ya 14 Ugushyingo u Rwanda rurizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya diabete. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Dukomereje mu gice cyihariye ku makuru ajyanye n'ubukungu muri studio ndi kumwe na Placide Ngirishuti. Placide wiriwe neza mushashe hanze bimeze gute hari imbeho hameze gute hanze harashyushye kandi harakonje hari nakazu yaze yego utuzenera amakuru ajyanye n'ubukungu Placide uyu munsi kwa gatatu banyisi yasohoye raporo nshya ese ni biki by'ingenzi biri muri iyo raporo Yarakoze cyane ngira ngo bimwe mu by'ingenzi byagaragaye muri raporo twabigarutseho ariko by'umwihariko mu nkuru yatambutse twarebaga ku rwego rumwe rwa service aho ubukerarugendo bugaragaza ko muri uyu mwaka ubukungu bw'u Rwanda buzinjiza amafaranga aturutse mu kerarugendo arenga miliyoni 366 ariko ntabwo raporo yakoze kuri urwo rwego gusa ahubwo yakoze ku nzego zose z'ubukungu harimo urwego rw'inganda urwego rwa service nyine ndetse n'urwego rw'ubuhinzi ibi rero byarakozwe na banyisi ifatanyije na guverinoma y'u Rwanda ni raporo yiswe Country Economic Memorandum uyu munsi nibwo bashyize hagaragara ikaba igaragaza imirongo migari yaho u Rwanda rwerekeza yaba ari intego y'2035 ndetse n'2050 ndetse kandi ikaba yanarebye no mu myaka yabanje kubaho mu bukungu bw'u Rwanda icyagaragaye cyo nuko nyuma y'icyorezo cya Covid yabwo ubukungu bw'u Rwanda butabashije kuzamuka neza kuva icyo gihe kugeza uyu munsi wa none ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kuzamuka ikindi kandi nuko muri raporo u Rwanda rwabashije kugabanya ubukene bukabije mu baturage kugira cya 20% mu myaka 10 ishize. By'umwihariko rero twagiranye ikiganiro na PCMN y'ibizi ni impuguke mu bukungu yabanye y'isi umwe mu bakoze iyi raporo by'umwihariko atubwira ibindi by'ingenzi byagaragaye muri raporo nkuko tujye kubikurikira. Iyi raporo umunsi twashyize hanze ni iyunganire yo twashyize hanze imyaka 6 irashize. Iyo myaka 6 ishize twafashije twarekanye izimwe mu nzira zashobora gufasha u Rwanda gutera imbere ibyabaye u Rwanda rwateye imbere urukungu bwariyongeye kugera ruhagije nubwo haje kuzamo ikibazo cya Covid u Rwanda rukagira ubwa mbere umuvuduko uri hasi ya zero ariko kubera ibyo rwari rwarakoze cyane nyuma yaho u Rwanda rwakomeje gutera imbere cyane na mbere ya Covid twabonye uko u Rwanda rwari rufite kugabanya ubukene mu baturage ku muvuduko hejuru ugereranyije n'ibihugu bya Afrika. Muri raporo rero turareba tuti u Rwanda rwifuza ko ugenda kujya mu cyiciro twita cy'ibihugu biteye imbere cyane muri 2035 tukaza tuti hari ibyo rwakoze ariko hari n'ibyo rukwiriye kongera gukora kuko haracyana imbogamizi zituma u Rwanda rutagera kuri icyo cyifuzo cyarwo mu gihe rudakoze. Peace MN ibizi akaba ari muguke mu Kongo by'umwihariko no umushakashatsi wabanye yisi. Kurundi Rwanda ariko nubwo u Rwanda rukomeje kuzamuka haraho rugomba gushyira imbaraga. Aho nahandi no gukorana byihariye nabikorera ku giti cyabo kugira ngo babashe gufasha leta cyangwa se guverinoma kuzamura ubukungu kuri bose. Ibi rero tukaba twabisobanuriye na Rugwabiza Minegaronar no mujyanama mu bukungu muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi. Reka tumukurikire turagaruka mu kanya. Turacyafite inzira ndende kandi iyo nzira ndende isaba ko abikorera bagire uruhare runini kuruta iyo bagize mu myaka ishize mbese cyane cyane n'icyo raporo ivuga no kuvuga uruhare rw'abikorera muku twavuga mu guhimba akazi imirimo ariko no kuba productive no kuvuga kongera umusaruro ubu urebye umusaruro bumbe w'igihugu izamuka buri mwaka nga 70% ariko ibyo tukeneye ni ukubikuba kabiri kuvuga ko tugere inyongera y'umusaruro iyanana nibura iruta 10%. Wabize Manega Leonard akaba ari umujyanama muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi. Tuvuye mu Rwanda tukerekeza hirya no hino ku isi reka turebe muri Amerika bikomeze kwavugwa nyuma y'insinzi ya Donald Trump nuko
ubukungu bukomeje kugenda buhindagurika by'umwihariko rero ikiri kuvugwa cyane hari faranga ryitwa Bitcoin ni faranga ry'ikoranabuhanga rikaba ryazamutse uyu munsi rikaba rifite agaciro k'ibihumbi 93,558 by'amadolari ya Amerika ryazamutseho 32% kuva ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11 ubwo aya matora yo muri Amerika yabaga impamvu y'uko kuzamuka kw'iri faranga nuko President Donald Trump mu ntego ze zo gutegeka Amerika muri manda y'imyaka 4 nuko yatangaje ko azashyigikira amafaranga y'ikoranabuhanga azwi nka cryptocurrency akomeje kugenda avugwa ibi kandi bikaba byanageze n'ingaruka ku bijyanye n'isoko mpuzamahanga ry'ivunjisha ndetse kandi isoko mpuzamahanga ry'imari n'imigabane kuko Trump nyuma akimara gutsinda amatora byakomeje kugenda bihindagurika by'umwihariko uyu munsi tubabwiye Bitcoin ariko ubutaha tuzaza tunagaruka tunareba nuko shares cyangwa se imigabane igenda ihindagurika ngira ngo mushashi ayo niyo makuru y'ubukungu tukaba tubayafitiye kuri uyu mugoroba yego Placide kangushimire cyane murakoze cyane namwe dukomeje n'andi makuru twabateguriye mu mujyi wa Rubavu inyubako 170 nizo zahawe impushya zo gutangira kubakwa abubatsi n'abacuruzi ibikoresho byabwo bavuga ko inyubako ziri kuzamurwa zitezweho guhindura isura yawo ndetse no kuzamura ubushabitsi imirimo ikiyongera ni inkuru tugezwe na Freddy Ruterana Iyo winjiye muri uyu mujyi wa Rubavu cyangwa urimo hari by'amaso yahatakwereka bijyanye n'ibikorwa biri gukorwa byo kuvugurura uyu mujyi ariko iyo wuriye imwe mu nyubako witegeye neza uyu mujyi ubona ko hari ishoramari ririmo rishorwa rijyanye no kubaka inyubako mu bice bitandukanye by'uyu mujyi kandi ziri guhindura isura yawo ahatandukanye mu bice by'umujyi abayede abafundi nabo bakisha inzu bazwi nk'aba injeniyeri uhere mu masaha y'igitondo ubasanga bahuze nta mwanya wo gupfusha ubusa bafite ariko ubu ngubu ku kigero kiriho ubu ngubu ubona ko abafite amafaranga babakire bamaze kumenya ikisobanuro cyo kubaka ubu ngubu ibintu bijyaniranye n'akazi cyo kukabona nta kibazo nibura nagenze imyenda ari mu mezi abiri ubonabona inzu ebyiri cyangwa eshatu kubyo nibura imikoranire n'abashoramari igenda yiyongera nta kibazo mu maduka y'ibikoresho by'ubwubatsi muri uyu mujyi uhasanga abaje kugura ibikoresho ba nyiri amaduka y'ibikoresho by'ubwubatsi muri Rubavu bavuga ko muri imyaka iri hagati y'ibiri n'itatu iheruka ibikoresho by'ubwubatsi bagurisha byiyongereye urumva ubu ngubu inyubako zisigaye zubakwa hano muri mujyi wa Rubavu ni inyubako ndende mbere twacuruzaga nk'amaferabeto ya 12 dusigaye ducuruza amaferabeto ya 20, 16, 14 ibicuruzwa byariyongereye cyane kuko niba ndangura nk'imifuka 100 y'imisumari kera narangura 10 kuko sinari mfite abantu bayigura inyubako 170 nizo zatangiwe impushya n'ubuyobozi bw'akarere harimo izimaze kuzura iziri kuzamurwa ndetse n'iziteganywa kubakwa muzuzuye nkundi neza Elias afitemo inyubako imwe yubatse mu buryo bwa apartment kugira abana be bose 8 barimo n'ufite imyaka 10 bazayiture avuga ko yayubatse muri ubwo buryo agamije kubungabunga ubutaka nubaka amapartema nkurikije abana mfite kugira ngo buri wese abone apartema ye kuva ku mutoya kugeza ku mukuru mu gihe nkundi neza inzu yubakiye umuryango we yayiteganyirije imiturire abandi bafite imishinga y'inyubako bavuga ko zateganyirijwe gukorerwamo ibintu bitandukanye iyi nyubako ni inyubako yo gucururizamo hasi turateganya kwashyiraho ubucuruzi bw'ibikoresho by'inyubako nivo ikurikiraho ya mbere biteganyijwe amacumbi ishoramari mu bwubatsi ngo nubwo inyubako zizamurwa zikiri nke hashyirwe ku gishushanyo mbonera cy'umujyi ubuyobozi bushima bene iryo shoramari cyane kuko rikemura ubuke bw'aho gukorera ubucuruzi no gucumbikira abantu ari igihe kigera abantu bagakenera ibyumba birenze ibyo dufite hari abantu baza Rubavu bakajya kurara Musanze kubera ko Rubavu yababanye ntoya ibyo rero urumva dukeneye kugira ibyumba bihagije ikindi cya kabiri nuko tubasha kubona ibyumba byiyongeraho byo gucururizamo izi nyubako zizamurwa ubuyobozi nta mibare bufite igaragaza ingano y'ishoramari ryashyizwemo gusa ukuri guhari inyinshi muri izo nyubako zizaba zigeretse hagati y'inshuro 3-5 hafi ya zose hasi hagenewe ubucuruzi naho hejuru ku igorofa rya kabiri cyangwa rya gatatu hashyirwe ibiro byo gukoreramo mu gihe noneho igice cyo hejuru gisigaye kiba amacumbi y'abasura akarere ka Rubavu dore ko ari kamwe mu turere tuzwiho ubushabitsi n'ubukerarugendo Freddy Ruterana
mu karere ka Rubavu. Muri aka kanya tugiye gukurikira amakuru ajyanye n'iteganya gihe tugezwaho n'ikigo gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze ku makuru iteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Mukaba mugiye kuyagezwaho nanjye Prote dushimiye Imana. Turatangira tubagezaho uko ikirere cy'uyu munsi kiriwe uko giteganyijwe muri iri joro. Turazana kubagezaho iteganya gihe ry'umunsi w'ejo ndetse n'iry'iminsi itanu iri imbere. Uyu munsi tariki ya 16 Ugushyingo, ikirere cy'u Rwanda cyaranzwe n'ibicu byiganje byaje gutanga imvura mu bice byinshi by'igihugu, akaba ari n'uko kandi biteganyijwe muri iri joro. Ku munsi w'ejo duhereye ku miyaga, hateganyijwe umuyaga uringaniye. Umuyaga ukazaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero enye ndetse na metero esheshatu ku isegonda. Uyu muyaga kandi ukazaba ufite icyerekezo kiva mu bice by'uburasirazuba bw'igihugu werekeza mu bindi bice by'igihugu. Mu masaha y'igitondo, ubwo ni uguhera ku isaha y'isaha 12 kugeza ku isaha y'isaha 6 z'amanywa, hateganyijwe imvura mu turere twose tw'intara y'uburengerazuba, mu bice by'amajyepfo by'intara y'amajyepfo ndetse n'intara y'uburasirazuba, no mu turere twa Musanze ndetse na Burera tw'intara y'amajyaruguru. Ahandi hasigaye nta mvura ihateganyijwe. Hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 12 ndetse na dogere Celsius 17. Akarere ka Nyabihu niko gateganyijwe kuzagira igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi ugereranije n'utundi turere twose, kuko kazagira igipimo cy'ubushyuhe kizagira kuri dogere Celsius 12. Ku masaha y'igicamunsi hateganyijwe imvura mu turere twose tw'igihugu. Iyi mvura bikaba biteganyijwe yuko izumvikanamo inkuba. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru giteganyijwe masaha y'igicamunsi kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 21 ndetse na dogere Celsius 29. Akarere ka Nyagatare niko kazashyuha ugereranije n'utundi turere twose tw'igihugu, kuko kazagira igipimo cy'ubushyuhe kizagira kuri dogere Celsius 29. Reka dukomeze tubagezaho uko ikirere cy'u Rwanda kizitwara mu minsi itanu iri imbere, duhereye ku munsi w'ejo tariki ya 14 kugeza ku itariki ya 18 Ugushyingo. Muri iyi minsi itanu iri imbere hateganyijwe ibihe by'imvura mu gihugu hose. Iyi mvura kandi ikazumvikanamo inkuba ku masaha y'igicamunsi. Reka dusoze tubabwira yuko ku munsi w'ejo izuba rizarasa ku isaha y'isaha 11 n'iminota 34 z'igitondo, rikazarenga kandi ku isaha y'isaha 11 n'iminota 55 z'umugoroba. Mwakoze kudukurikira, mukomeze kunyurwa na serivisi za Meteo Rwanda. Mugire umugoroba mwiza. Uyu ni umusozo w'amakuru twari twabateguriye. Reka mu izina rya ekipe ngari twafatanije kugira ngo aya makuru abagereho neza, mbashimire mwese twabanye. Jyewe ndi Aime Bote Mushashi, narifatanije na Fidel Elizabeth Imbuto. Reka mbifurize kugira ibihe byiza kandi mukomeze kongerwa na gahunda Televiziyo Rwanda ikomeza kubategurira.